Hashize imyaka ibiri Academy Paris Saint-Germain itangiye umubano mutoza utoza ikihe cyiciro bari ku ruhe rwego nibyo mu myaka amaze hano ntoza abana bose muri Academy nuvanga muri buri cyiciro mbafitemo groupe yanjye uko bagenda barutanwa mu myaka nayikoze nda mufite ibihe byiciro dufite ibyiciro guhera ku myaka 6 cyo ni cyiciro 6-7-8 ni cyiciro kimwe tukagira imyaka 9-10 ni cyiciro cya kabiri 11-12 ni cyiciro cya gatatu hanyuma 14-15 na 16 niba ntibeshye ni abahungu n'abakobwa mu matoreza hamwe cyangwa wenda buri cyiciro gikora kwacyo oya buri cyiciro gikora kiba gifite umunsi wacyo ni isaha yabo hanyuma iyo tugeze ku bakobwa hejuru y'imyaka 13 turabavangura bakanabo bakagira igihe cyabo cyo gukora ari abakobwa bonyine hanyuma n'abahungu nabo bagakora kwabo n'abana baje bafite urwego ruri hasi cyane hafi ya narwo ariko kugeza ubu ngubu ubona ko ari abana bazamuka umunsi ku munsi ubona bageze ku rwego rushimishije twenda dushaka kutazi byinshi ku mupira w'abana ni ibiki umutoza utangiye gutoza umwana umupira amwigisha muri rusange tangira gutoza umwana umupira mbere na mbere ubanza kumwigisha kuwukunda kuko uko akunda umupira niko agira amahirwe yo kuwukina kenshi uko awukina kenshi niko no kuwumenya bigenda biziramo mbere na mbere rero umwana abanza gukunda umupira nuko akukunda bikaziramo no kuwumenya gukurikirana imyitozo ahabwa n'abatoza hakaba ndetse no gufata umwanya awukinawe ubwe yaba ari kumwe n'umutoza yaba atari kumwe n'umutoza uko awukina kenshi biramwongerera ubushobozi bwo kuzamura urwego rwe murakoze kuri iki kiganiro hashize imyaka ibiri Paris Saint-Germain Academy itangiye nk'umuyobozi twakubaza wenda ni Academy ikora gute ifite abana bangahe bari mu bihe byiciro murakoze dufite abana 200 twara abana 206 ubu ngubu basigara 195 kubera ko hari abana bamwe bagiye bajya mu ma ekipe atandukanye hari amakipe yo muri division première division aza gushaka abana hano navuga nka PL mu bakobwa navuga nka Academy ya Bayern mu bahungu nayo yatwaye abana hari n'abana bamwe Academy zo muri Amerika zagiye zijyana so ubu ngubu dusigaye turi 195 abahungu 120 n'abakobwa 75 bari mu kigero cy'imyaka guhera ku 6 kugera kuri 17 bakaba bagenda bitoza mu byiciro cyane cyane dufata imyaka ibiri ikurikirana kandi bagenda bitoreza hamwe buri cyiciro kikagira igihe cyayo cyo kwitoza kikagira n'abatoza babo bakurikirana ubu twaba dufite abatoza ni 4 na directrice technique aribo bita ku bana buri munsi dukora imyitozo guhera ku wa mbere kugera ku wa kane ku wa gatanu n'umunsi w'ikiruhuko ndetse no muri wikendi guhera mu gitondo kugera nko masaa 9 ariko mu mibyiziho dukora guhera saa 11:15 kugera saa 12:30 kubera ko abana bitoza ahanini bavuye ku bigo by'amashuri ni abana biga hano mu bigo by'amashuri duturanye na stade ya Huye numva turi abana bake mu myaka ibiri mumaranye noneho nabo nubwo wenda hari n'abagiye urwego rwabo nk'abakiriya bameze gute umubona bameze gute muri rusange
murakoze twabakiriye urwego rwabo nta wabonaga bakunda umupira ariko hari byinshi bari batazi kuko abenshi nago bahungaga n'abatoza abenshi nago babona umwanya uhagije wo gukina ariko iyo ureba buryo umwana umuhaye umwanya wo gukina nubwo abatoza bataba bari ku rwego rushimishije ariko umwana agenda yidevelopa umwanya niyo cya mbere hanyuma haza umutoza n'ibikoresho bikaba ari akarusho biramufasha rero urumva tumaze imyaka ibiri dukora abana hari abana ubona rwose bagenda bazamuka muri performance yabo akaba ari ikintu cyo kwishimira ariko nanone ntabwo twavuga ko bazamuka ijana ku ijana nk'uko tubyifuza bitewe wenda na challenges zigenda zitandukanye n'ibibazo bigenda bitandukanye urumva abana baba mu bigo by'amashuri bitandukanye hari abataha iwabo hari abo bazi utamenya ngo ese bariye ese ariko ibyo byose turabirenga tukagerageza cyane cyane kubaganiriza kuba umwanya wo kubaganiriza kubumvisha yuko no mu bibazo umuntu ashobora gukora kandi akagera ku cyo yifuza so navuga yuko rero nivo bari ubu ngubu muri buri kategori ari nivo ishimishije cyane cyane abo tumaranye imyaka ibiri warugarutse kuri challenge zimwe na zimwe mushobora guhura nazo numvise ariko hari ishobora kuba harimo n'ikibazo cy'amasaha abana bavuye ku ishuri saa kumi n'imwe na cumi n'itanu kugera saa kumi n'ebyiri n'igice usanga akenshi burya haba hatangiye kugoroba aho ngaho ntabwo ushobora kuba imbogamizi yo kugira ngo imyitozo umutoza yateguye yose ntize kugera ku mwana mu by'ukuri ni imbogamizi inakomeye kuko byonyine guhera saa kumi n'imwe na cumi n'itanu kugera saa kumi n'ebyiri n'igice ni igihe gitoya cyane cyane ku makategori y'imyaka yo hejuru cumi n'irindwi cumi n'itandatu cumi n'itanu burya bakeneye gukora igihe gisumbye icyo ngicyo hanyuma ukakongeraho n'umubare inshuro bakora mu cyumweru nazo zakagombye kuba atari zo dukora ariko nanone umwana aba agomba kwiga mu by'ukuri ubona sisiteme ya edikasiyo yo mu rwanda hari aho idafasilitetinga cyane abana niko navuga wenda developuma y'amatara y'abana kubera ko saa kumi n'imwe burya buba butangiye kwira cyane cyane nk'igihugu cyacu ntabwo gifite ibibuga bifite amatara wenda ibibuga bishya cyane iyo bifite amatara kandi umwana yakagombye kwitoza nyine avuye ku ishuri ntekereza ko iyo urebye igihe cyateganyijwe ejo kugira ngo abana bitoze aba ari gikeya mu by'ukuri ariko ntekereza ko mu bufatanye bw'inzego za leta buriya nabyo batagitekereza kuko tugerageza kugitangaho tugaragaza yuko ari challenge ariko mu kugisubiza leta yatwemereye yuko minisiteri ya siporo yatwemereye yuko mu mwaka utaha bigenze neza batangiye kuducanira amatara ku buryo abana bashaka kwitoza bakagera no mu masaha nko mu masaha moya n'igice saa mbiri aho rero byazadufasha kugira ngo abana bitoze igihe kirekire gihagije kandi noneho na kategori dukoresha ku munsi ziba zakwiyongera niba dukoresha ebyiri zishobora kuba enye icyo gihe rero inshuro iyo ziyongera ni nako abantu bagenda bazamura urwego nyuma y'imyaka ibiri mutangiye ibikorwa hasigaye imyaka ibiri n'ubundi ugereranyije ku masezerano u rwanda rufitanye na paris saint germain kugeza ubu ngubu ahari ni he mwifuza kugera noneho muri iyo myaka ibiri iri imbere mu by'ukuri objectif ya mbere ni ugutoza abana n'abanyarwanda bakamenya umupira bigishwa muri akademi buriya ikibazo twagiye tugira mu rwanda ni uko nta makademi yari ahari abakinnyi bamenye umupira birwanyeho n'abatarirwanyeho bakajya mu makademi ariko ukabona n'abatoza babo ntabwo wenda bari ntabwo batojwe ibyo gutoza abana burya nabyo bibamo uburyo umwana iyo afite imyaka itandatu ni ibiki ugomba kumuha n'igihe utamuha ku myaka umunani akeneye iki wabimuhute kuri kapasite ye so ni ibintu byinshi rero biba bisaba ko umuntu wigisha umwana burya aba agomba kumumenya akamenya kapasite ye akamenya uburyo umwana aruhate umwana bitamurushya ni ibihe umwana kugira ibi byose nkeka ko rero ari shanse igihugu cyacu cyagize dushimira cyane nyakubahwa perezida wa repubulika watekereje kuri izi porogaramu zo gufasha cyane cyane abana b'abanyarwanda kuko niba haje paris saint germain ejo hakaba haraje bayern de munich ntekereza ko ari uburyo bwiza ubu haje na akademi yitwa toni ntekereza ko n'izindi zizaza iyo ziza ari nyinshi rero abana bamenya umupira nkaba ndi umwataka paris saint germain nyine ku icyenda
nkaba nyina ku 9. Zamu wageze muri academy ryari niki wize? Byatangiye ndi mu wa gatatu ari naho Paris Saint-Germain yazaga ku kigo cyacu. Umutica araza arambwira ngo Paris Saint-Germain yaje. Bambwira ngo ngende nyinire muri bo. Abakociye bari kera arabagiye baranura. Noneho ni gutya ninjiye muri Paris Saint-Germain. Mvuye ku kigo cya international nibiki hano bakwigishije wenda niki wize ukigera hano ba abakoch banyigishije kwiyamera muri je technique ne gutera mu izamu kandi nakigera hano banyigishije kuno ba dribble ballon kuko nabyo narinzi cyane banyamye baranyigishije cyane kuko ubu ibintu nzi naga aribyo narinzi kuko ndashimana n'abakoci ukina mu cyiciro cya mu bafite imyaka ingahe abo mukinano ubona muri ku rwego rumeze gute abo muhangana nk'abamyugarirwa nyina mu rwego rw'imyaka 12 nkabanye na muri groupe B kandi abandi dukinana nabo dukina neza ko iyo coach aduhaye imyitozo situmve neza turamubaza tukamenya ibyo dukora navuga rero ngo muri iyi myaka 2 nka PSG Academy na academy iri mu kugenda ikura kandi itanga n'umusaruro ndetse inasubiza ikibazo abanyarwanda benshi bagenda bibaza muri iyi myaka 2 rero navuga ko twageze ku kintu ku bintu bigiye bitandukanye by'ingenzi usibye byo gutanga abakinnyi twageze no ku kindi kintu cyiza kubera ko twitabiriye amarushanwa y'amarerero yose ya Paris Saint-Germain ku isi na amarerero ari mu bihugu bitandukanye harimo za Amerika harimo za Canada harimo Ubwongereza harimo Ubufaransa harimo za Brazil zikomeye cyane ku mupira ndetse zinafite n'amakademi ya Paris Saint-Germain menshi kuko nka Brazil ifite amakademi nk'aya ngaya mu gihe twe dufite ishuri rimwe bo bafite amashuri agera muri 18 so muri ayo marushanwa rero ngaruka mwakaba mu mwaka wa mbere tugitangira twajyanye abana b'imyaka 10 na 11 muri competition urumva bwari ubwa mbere twabashije kuzana umwanya wa 4 kubera ko twageze kuri demi-finali Brazil dukuramo kuri penalty dukina umwanya wa 3 nabwo dukurwamo ndi niba nibuka n'abafaransa nabwo kuri penalty ubona ko ari resulta itari mbi kandi yatangaga icyizere ku bana ba Paris Saint-Germain Academy uwo musaruro n'ubundi mu mwaka ukurikiyeho twarawubonye kubera ko twajyanye n'ubundi twabaye badutumiye mu mwaka muri uyu mwaka mu kwezi kwa 6 nabwo twakinnye iyo competition tubasha kuzana ibikombe 2 noneho yaba igikombe cy'ab'imyaka 10 na 11 kuko turabavanga ndetse tukavanga 12 na 13 nabo twabashije kuzana igikombe kandi nabwo dutsinze ikipe nka Brazil kuri finali ubundi muri iriya competition hari indirimbo ko Brazil igomba gutwara igikombe twe twagiyemo iyo competition ibaye ku nshuro ya 6 muri izo nshuro zose rero Brazil yasimburanaga igikombe n'abafaransa kugeza uyu munsi wa none nta muntu n'umwe utaba proud nta n'umwe utakwishimira urwego aba bana bamaze kugeraho murakoze yakwibaza wenda wabaye no mu byiciro birerite niki mwahaye abana mubona bakagombye umwana ugeze hano wenda sinzi niba bivuze gutandukana bidaterwa n'uko mwe mubikora guhera ku myaka 6 kugera kujya ku myaka 17 bigenda bitandukana gute mu myitozo mu bagenera urakoze cyane buriya aba bana bafite amahirwe arenze izindi akademi zo mu Rwanda kubera ko buri ama akademi yose ya Paris Saint-Germain tumeze nk'abakatolike umukatolike wese uwo ari wese ku isi yose dawe uri mu ijuru ni imwe ni ukuvuga ngo rero
ama akademi yose ya Paris Saint-Germain dukoresha metodoloji imwe dukore donc filozofi imwe ama didaktike namwe n'ama values namwe ku akademi yose yo ku isi. Ni ukuvuga ngo uko Paris Saint-Germain mu Rwanda yitoza niko Paris Saint-Germain muri Amerika yitoza. Abo bana bose rero icyiciro ku cyiciro dufite app duhuriramo nk'abakozi ba Paris Saint-Germain Academies dukuramo imyitozo kandi iyo myitozo yose ikaba igendanye n'icyiciro cy'imyaka. Buriya hari ikintu turusha biriya bihugu bindi, aba bana bacu kubera kubyuka akajya kuvoma kujya kwiga ahantu hari ibirometero bingahe birabadeveropa physically. Usanga fitness y'abana bacu iri hejuru par raporo y'iyabo bazungu. Ugasanga ubwenge twize bimwe kandi ikindi gikurikiyeho twebwe njye navuga ngo dushyiramo n'ubushobozi bwinshi. Noneho kuba ndi technical director, ndi umutoza w'ikipe y'igihugu, narize siporo, mfite ubumenyi, umuyobozi ari uko nguko, abatoza ari aba instructeur, nk'ubu ndi instructeur, uriya ni instructeur, iyo setenatu turusha ba bazungu. Nkurikije wenda ubyo wari uvuze nasaga n'usubijwe ku kintu cyitwa ngo rutahiza mu mupira w'u Rwanda, sinzi niba ariko bimeze. Buriya kenshi na kenshi umukinnyi ashobora kuba mwiza n'abakinnyi bose bashobora kuba beza, kuko umuntu utera mu izamu ni wa wundi wa nyuma ariko ntabwo avana umupira mu rindi zamu ngo azawuteremo. Bivuga ngo wa rutaha izamu ashobora kuba adatera mu izamu kubera ko n'abandi batubatse umupira ngo bamufashe kuba yashaka igitego. So twebwe rero kenshi na kenshi ikibazo usanga mu bakinnyi ni uko usanga badeveropa tekinike, bakadeveropa fizike ariko bakibagirwa kudeveropa mentale. Nkabavuga ngo rero mu minsi iri imbere ya akademi ikomeje dushobora kuzagira abakinnyi beza bari donc beza cyane ku rwego rwo gutekereza, ku rwego rwo gusoma umukino. Kubera ko twebwe nk'ubu ngubu mu madidaktike ya Paris Saint-Germain nta nubwo twemerewe guhamagara umwana ngo tumubwire icyo akora. Oya, umwana niyo wabona yagombaga gutera mu izamu akaba agiye gutera hanze, nta kibazo kuri twebwe, ntabwo wemerewe kumuhamagara ngo umubwire. Ahubwo hari igitekerezo yari afite we utazi cyatumye ajya gutera hariya. Njye nkaba numva nifuza yuko nyuma y'imyaka ibiri isigaye iyi kontra yakongerwa kugira ngo abo bana tuzabazamure tubageze aho twumva twifuza kubageza batangiye gutangira kwinjira muri competition, cyangwa se niba kontra irangiye nasaba ko nk'igihugu cyategura gahunda izakurekeraho yo gukomeza gufasha bano bana mu rwego rwo kugira ngo ibyakozwe bidapfa ubusa. Murakoze cyane. Namwe murakoze.